Mahoro yanjye, ngwino garuka. Rumuri rwanjye se wagiye he? Ngwino nshuti nkunda, ngwino unsange, ngwino, ngwino unsange. Nizere ko umeze neza. Reka nkwifuriza kugubwa neza kandi nguha ikaze ku isomo ry'uyu munsi. Indirimbo y'uyu munsi yitwa ngo "Ngwino Nsange". "Ngwino Nsange" ni indirimbo ya Reference, ni indirimbo ya Reference cyangwa ni Nyampinga? Ni hagati ya Nyampinga na Reference, ntabwo mbihamya neza, ariko birashoboka ko ari Nyampinga. Indirimbo ya Nyampinga rero cyangwa se ya Reference, rwose ntabwo mbihamya neza, ariko ishobora kuba ari Nyampinga. Umunyeshuri yari yanyandikiye ati: "Iyo ndirimbo nayo ntabwo mba numva uko ama accord nyine, uko ama accord agenda anyuranamo uva ahajya ahandi." Ngira ngo rero niryo somo ryacu ry'uyu munsi. Nk'uko mwabibonye rero, ushobora gusona melody ukayumvikanisha nk'uko nabikoze. Iyo ari kuririmba, kubera ko ngira ngo ikibazo afite n'ubundi ni icy'ama accord, kubera ko ntaragera no ku rwego rwo gucuranga solo, arashaka kwakompanya accord, agacuranga ama accord ari no kuririmba. Ahera kuri do. Rero indirimbo nayishyize muri do, bitavuze ko utayizamura cyangwa ukayimanura bitewe n'ahantu ijwi ryawe rigera. Impamvu nibanda cyane kuri do ni uko ariho haba hari ama accord y'ibanze cyangwa ama accord ari simple, ku buryo umuntu wese yayakurikira nyine akabasha kuyafata, mu gihe iyo ugiye mu yandi ma gamme ushobora gusanga wenda hajemo n'ama barré kandi umuntu ataragera kuri urwo rwego. Mahoro yanjye, ngwino garuka, urabona ndacyari muri do. Mahoro yanjye, ngwino garuka, ubuzima bwa, urabona ngiye kuri fa, bwanjye se wagiye he? Ndagaruka kuri do. Ngwino nshuti nkunda, sol, noneho ruzingiye, ngwino nsange. Urabona ko iyo bigeze kuri ngwi, fa, ngwino, mi, re, do, ni fa, mi, re, do, ngwino nsange. Ushobora kubikora mu buryo butandukanye. Ngwino nsange, urabona ngiye mu manota manini, fa, fa, mi, re, nyine do, cyangwa nkabikorera aha, ngwino nsange, fa, ngafata iyi mi y'urutoki rumwe, nayo ni mi minini, ikiruhuko hano ku mugozi wa kane mu nzu ya kabiri, avuze ibyo munsi, ni mi mineur, ngwino nsange, mineur nge. Reka nsubiremo. Mahoro yanjye, do witindaho, mahoro yanjye, ngwino garuka, rumuri rwanjye, ukimukira kuri fa, se wagiye he? Kugaruka kuri do, ngwino nshuti nkunda, ngwino nsange, ukora chaînement udahagaze, ngwino nsange, fa, mi, urutoki rumwe, re, do. Noneho partie ya kabiri, ngwino, urabona ko mfashe si, mfashe la mineur, no ngenda hagarara. Ushobora gukora ngo ngwino, urabona ko mpagarariye kuri ré mineur, la, si, do, ré. Nsubire muri tonze, la, si, do, re, la, si, do, no ni do majeur iyi do, ariko ibirenze kugira ngo ni do neuvième. Ntabwo ari do majeur gusa, kubera ko uri kumva harimo iyi ré. Iyi ré mfatiye hano rero, urumva nashyizemo inota rya kabiri: do, ré, mi, fa, sol, la, si, do. Ré irimo, do irimo, ré iba ari do suspendu kabiri. La, si, si mineur, si mineur, do, ré mineur, fa, mi, ré, do. Ushatse wanaturuka hano nyine kuri fa, fa, mi, ré, do, la. Noneho utaramenyera gufata iyi si wabigenza ute? La, si, na hano byavuga neza, ntacyo byabitwaye. La, si, do, ré, gusa amanota nyine ama accord asanzwe: la mineur, si n'urutoki rumwe, do, ré mineur, fa, mi, ré, do. Cyangwa waba ushobora kujyamo imbere muri gitari z'ama accord, nta bukene bw'ama accord ufite, wavuga ngo la, si mineur, do, ré mineur, fa, mi, ré, do. Ngira ngo ibi ni byo bice bigize indirimbo Ngwino Nsange. Urabikoresha kandi no ku bitero byose. Rukundo rwanjye ndagukunda, urabona ko ndi kuri do. Rukundo rwanjye ndagukunda, buzima bwanjye, ngiye kuri fa, none mukire, nkagaruka kuri do. Garuka nyabusa ntusige, ngiye kuri sol. Ngwino unsange, ngwino, ngwino unsange. Cyangwa ugakora ngo ngwino, ngwino unsange. Reka rero isomo rikugwe neza. Ugize ikibazo, nk'ibisanzwe wambaza, cyangwa hari aho utabonye neza ukambwira nyine muri comment, kugira ngo tuzabinoze neza mu masomo ari imbere. Kwiga niko bimeze, kwiga ni ukugenda gake, kwiga ni uguhozaho, kwiga ni ukwihangana, ariko birangira n'ubundi tubigezeho, birangira indoto zacu tuzigezeho. Komeza rero ugubwe neza wikurikirira amasomo ya gitari.